Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho amakuru avugwa mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Muri kumwe nanjye Bikorimana Noel. U Rwanda ni kimwe mu gihugu gifite ibyiza nyaburanga bikikije u Rwanda. Mu mapariki nka Nyungwe, Akagera ndetse na pariki y'Ibirunga, ariho haba inyamaswa zigiye zitandukanye nk'ingagi, imbogo, intare, impara, imparage ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Ese waba warasuye zimwe muri izo pariki ngo wirebere ibyiza nyaburanga bizibamo? Ese waba ufite amatsiko yo kuzasura ibyo byiza bitatse u Rwanda? Ahari bamwe bazisuye bakagira icyo babivugaho. Hari bamwe bazisuye bagatungurwa ndetse bagatangazwa n'ubwiza bwazo. Gusa hari na bamwe bazirebye ubwa mbere bikabatera ubwoba. Umunyamerika Kevin Daniel Hart wavutse Kamena 1979, akaba ari umukomediye, yatubwiye uburyo byamugendekeye nyuma yo gusura ingagi. Uyu musitari Kevin Hart yatangaje ibijyanye n'ubwoba yatewe no kureba ingagi mu birunga amaso ku maso. Ku makuru dukesha Igihe ni uko ibi yabigarutseho mu kiganiro Tonight Show Starring Jimmy Fallon gitambuka kuri televiziyo ya NBC ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munyarwenya uri mu bakunzwe ku isi yavuze ko ubwo yageraga mu Rwanda muri Nyakanga 2023 bwari ubwa mbere yagendereye u Rwanda, ariko cyari igitekerezo yahawe n'inshuti ye Ellen DeGeneres ufite ikigo cyita ku ngagi mu Rwanda. Yanavuze ko umugore we n'abana be bagize uruhare mu kuza gusura u Rwanda, dore ko bahoraga babyumva bumva bavuga ibyiza biba mu Rwanda, bakaba bifuza kubona n'ingagi ariko bakaba bari batarabona ayo mahirwe. Kevin Hart ni umunyarwenya uzwi cyane muri Amerika, gusa akaba ari Afro-America. We n'umuryango we bakaba baragiye uruzinduko mu Rwanda muri Nyakanga 2023, basura pariki y'Ibirunga icumbikiye ingagi ziboneka hake ku isi, ndetse basura na pariki y'Akagera. Igihugu cy'u Rwanda rero kikaba kimaze kumenyekana mu bihugu bifite inyamaswa nziza n'ibyanya nyaburanga bikunze gusurwa n'abantu benshi batandukanye baturutse hirya no hino ku isi. Bakaba bakunda cyane gusura pariki y'Akagera ndetse na pariki y'Ibirunga ari iherereyemo ingagi. Turagushishikariza nawe kuzasura izo pariki kugira ngo uzirebere ibyiza nyaburanga biba mu gihugu cy'u Rwanda. Turabashimiye, mwari kumwe nanjye Bikorimana Noel.